urakaza neza muri higa kandi utahiga zibigwa ukumi generation tuzura kusha specific aho tawo n'isugi igitenge naho ubwo ni benshi duhunga ababyeyi dusanga amashuri depression byabo ubwo bahura agashema zini ku buturi umucuzi udasubiza profit bibazo musakuza kandi ari twete umwe wambara ski bitengera ivoice y'igino we yabanike nashyizwe n'icyasi ya ntawe ukirwana ngo mwamaritse wani waza ideye yo gukora igitepu mwasariye iyi biti zakubajyaza ari kwandika ubwana nataye ndeto ibyo kwigura nemeza hona bikwanga nk'icika bitandatu class ababosi bakurikiranye umuvandimwe si uwo musangiye ma umuvandimwe n'ubuharabyo bizwi na shema dusangiye bra ebwo twaguye kemu ya juni eni washimu ifabu ya kenya turashira hakagera igirira piece of mind w'ifabu ya shema yiguca emu nka price ya fiti tuzabona nabi ni pride kugeri niba ni menshi kurebera ahandi inanga n'ishwaka yashaje mu gisi. Okay, nanjye reka mbatemo poro zanjye tu the skill yatagiye first mfite 10 years on young boy muri stone nta coin agati gito kenshi buri gihe mura bench nuwanyizeye nawe yansabaga kenshi ama self made brown ntawe nzihomaho ibidashoboka nzabivaho zarwana intambara mpaka nzabicamo gusa aho gutsindwa nabigwamo ukabarigira nabimenye nsigaye ndumwe mu nzira icyambere nakoze niteguye intambara nambara igihugu mitsi zahigwanira I swear nobody's bigger than me. I swear nobody's bigger than me. Ndabizi igihe kizagera mbike byikora ibyo nandetse tukamarira bizasora. I'm too clean ku mutima ndi rasta. I'm too big mind kwiri u Rwanda bigenza gake nkakora ibiza bikanganye mpanganye n'ubuzima ntawe duhanganye. I'm too clean ku mutima ndi rasta. I'm too big mind kwiri u Rwanda bigenza gake nkakora ibiza bikanganye nge mpanganye n'ubuzima nawe duhanganye. No. That's my song, bro. That's my song, like the upper. Yeah, HOLLIX wallahi nanjye tu ndakwemera ariko abantu nibo baracimanza wallahi nyine barumva ibintu byacu bavuga ati mucamara neza cyangwa ko no bararenze twumve byaryo akintu ariko nanjye ndakwemera pull up umusaza kabisa appreciate kabisa let's get hari ikindi let's go thank you now bro.